cyo gushimira Imana ikimwe mwahoraga mwumva bavuga none wa munsi n'uyu wageze. Ndashimira abantu bose bitanze kugira ngo uyu munsi ugere, abantu bose batubaye hafi urabasabira umugisha umana. Nk'abatindiye rero ikorari mubona urubyiruko cyari bato turacyari kurerwa kandi turerwa namwe turabibashimira. Agiye kinini tumaze dukora ubutumwa ariko aho tugeze niho turi gushimira Imana. Ntabwo twabigeraho turi twenyine, bifashwamo namwe ababyeyi iterankunga maramo tuba hafi. Atinze rero ibindi muraza kwihera ijisho, ndabizi neza ko muraza kubyohera. Murakoze. Arakoze cyane. Mumwumvire twongere tumushimire, mumuhe n'amashyi. Hanyuma rero korari nziza, ababyeyi bose bica ahangaha kugira ngo banezerwe kandi banyurwe n'amajwi meza yanyu agoroye kandi azira amakaraza, mudukundire hanyuma muhanike natwe dutaramane namwe.
barakoze cyane kurari senti zito mubongera amashyi Yeah.
uyu mwanya tugezemo ngiye kuririmba indirimbo bahimbiye umupadiri wacu udukunda cyane Padiri Umaniye muri paruwasi ya Masaka. Iyi ndirimbo ubutumwa burimo ubwo twamugeneye Thank you.
Thank you.
Kizito nabo bafashe umwanya utari muto kugira ngo bategure ikintu gitaramo ndetse bakagira umuhate nabo tubashimire. Ayo mashyi ndumva ni wayihaye, sinzi mwebwe niba mwabagaye, mureke tubashimire.
munyemerere nshimire abacuranzi bacu naho bafashe umwanya ukomeye cyane kugira ngo bahuze amajwi na korali nabo tubashimire munyemerere nshimire buri wese wagize icyo yigomwa agashyira muri kano gaseke umuntu wese wagize icyo yigomwa agashyira muri kano gaseke nawe tumuhe amashyi n'impundu abaterankunga rero turabashimiye kuko nta kintu twageraho mutadufashije ibintu byose murabizi bikorwa n'iki n'amafaranga sibyo ibyo byose rero tubigeraho kubera ko tuyafite rero mwakoze ku mutungo wanyu mwakozeho kugira ngo mushyire kuri kano gaseke mudushyigikira imana ibahe umugisha n'izindi mu magambo ngira ngo nyakubahwa padiri mukuru wacu dukunda cyane mwakegereje rero kugira ngo mwongere muduhe ku mpanuro hanyuma nyuma yo kuduha impanuro muduhe n'umugisha kugira ngo nitaramuka ataza kugira usitara kandi n'usitara nawe asohoka kristo yesu akuze murakoze umwana w'umugisha nyinshi kandi zifatika imbaraga z'ababyeyi banyu imbaraga z'ababafasha kwiga izo mbaraga zose zikaba ari iziva ku mana kuko iby'imana byose bikorwa neza nk'uko mwabikoze kandi bye neza cyane amajwi meza mufite ubuhanga ishema kuri paruwasi yacu ya gahanga kuko tuba tubafite abantu nk'amwe bakiri batoya mukunda kuririmba ushize aho twari turi karembure abatwibutsaga ko kuririmba ntabwo bivuna ahubwo bituma umuntu yishima akaruhuka akumva amerewe neza umwanya wanyu mufata ukora repetisiyo n'ibindi ni kugira ngo birabubakana ubwanyu tukubaka natwe rero tubireba kiliziya igakomeza kujya mbere turashimira rero imbaraga zose mwakoresheje kugira ngo uyu munsi ugerweho birumvikana ni imbaraga nyinshi cyane ariko mwishimira umusaruro wavuyemo havuyemo umusaruro mwiza rero dushimira abavandimwe mwese mwaje ahangaha muri iki gitaramo mwitabiriye ubutumire buriya byababa bibabaje cyane abantu batumiwe bateguriwe byose aho bavuga muri bibiliya wari wateguye yategereza abatumirwa kababura cyangwa se bakajya bavuga twigiriye mu bindi twigiriye mu bindi byabibabaje ndabashimiye rero kubera ko mwafashe umwanya kugira ngo muze mwishimane n'aba bakoriste bo muri senti zito imana namwe ijya ibaha ababa hafi babashyigikira muri byose padiri ekonome ari kuvuga mu kanya padiri fwe na zaruve yavuze ko paruwasi nyine turahari turabashyigikiye kubera ko ngira ngo imvura yahoze iri kugwa ikahagera nyuma yari kubwira ngo kamverope yaje yitwaje ntabwo yabashe kwinjirana ahangaha kubera ko hanyereraga ariko buriya ngo kamverope azabishyikiriza ubishinzwe azabishyikiriza filipe kugira ngo akomeze nawe paruwasi bashyigikire nyine kugira ngo abantu nyine bishoboka abantu bazajya barabikora kandi mukomeze mujye mbere ntuze ndeba isare turimo abona ko